tugukomeje gukora ikaze mu kiganiro waramutse Rwanda nyuma yo kuganira n'abanyarwanda bari hirya no hino hanze y'u Rwanda. Twinjiye mu ngingo yacu ya mbere, tugiye kuganira ku izamuka ry'ubukungu bw'u Rwanda. Iyo igihugu gitera imbere binagaragazwa n'imibare ko ubukungu bugenda buzamuka, ariko rimwe na rimwe hari igihe bivugwa mu mibare ugasanga abantu ntibabyumvise mu buryo bagakwiye kubyumvamo. Twari tugiye kuganira n'abari buze kudufasha kugira ngo bitubyumve. Turi kumwe na Alex Nkurunziza, ni umusesenguzi bijyanye n'ubukungu, rimwe na rimwe akabihuza na politike. Tumuhaye ikaze. Murakoze. Turi kumwe kandi na Kwikiriza Jackson, akaba ari umuyobozi ushinzwe ibikorwa mu ihuriro ry'ibigega by'imari bito n'ibiciriritse cyangwa za microfinance. Ni ihuriro ryitwa AMIR rihuza za microfinance zo mu Rwanda. Tumuhaye ikaze. Mpereye kuri Alex, iyo bavuze izamuka ry'ubukungu ubundi ni umuntu wagize kuri konti ye hazamutse amafaranga, ubwo ndavuga umuturage, ni imihanda tubona yubatse neza, biba bisobanuye iki? Urakoze cyane. Izamuka ry'ubukungu mu yandi magambo ni ubukomatanye bw'ibintu byinshi, haba hahuriyemo ibintu byinshi, ariko n'ibyo uvuze ari ugukorwa kw'imihanda, ari uko abantu bakirigita agafaranga bakagira amafaranga, ibyo byose birimo. Ariko cyane cyane iyo urebye nk'ubukungu bw'u Rwanda, igituma muri ino minsi abantu bavuga yuko cyangwa se abashinzwe kubyemeza bemeza yuko bugenda butera imbere, bishingiye ahanini ku bintu birenga mbere ni amavugurura ajyanye n'uburyo umutungo uboneka n'uburyo ukoreshwa n'abaturage. Bwa kabiri hakaba nanone hariho ibyiciro ubungubu bitanga amafaranga, mu minsi yashize bitigeze bitanga amafaranga. Icyiciro cya serivisi, icyiciro cya za resitora cyangwa se icyiciro cy'inganda, mu minsi ishize ntabwo cyabyaraga amafaranga nk'uko bigenda. Noneho bikanagaragarira nanone ku mubare w'abantu bagenda babona amafaranga, amafaranga abinjiza agafaranga mu mufuka, abagira ubushobozi, icyo bita purchasing power parity, umuntu akagira ubushobozi bwo kugira icyo yakora. Ariko nanone bigahuzwa, abantu bakanabihuza bwa kane n'icyo igihugu kibona iyo kigurishije za serivisi, gishoye bimwe mu bicuruzwa hanze. Ariko nanone iby'u Rwanda ntibikunze gutandukana n'izamuka cyane cyane ku musaruro uva ku buhinzi. Ibyo byose rero iyo bihujwe niho mu by'ukuri iyo ukoze igiteranyo wareba wakora ijanisha cyangwa se comparison n'ibihe tuvuyemo, uko umunyarwanda ahagaze, uko ibyo byiyongereye, serivisi, amafaranga yinjiye, iyo uyagabanije noneho kuyajya ku muturage ugasanga hariho ikiyongereye. Nibyo ngibyo. Jackson, umuturage ni uvugwa na Leta y'u Rwanda iravuga umuturage ku isonga. Za microfinance cyangwa se ibigo bito n'ibiciriritse byagiye byongererwa imbaraga cyangwa se bishyirwaho kugira ngo umuturage ashobore kubyegera, abitse amafaranga mbere na mbere ayo yakoreye, ariko nanashaka kuguza kugira ngo atere imbere bayamuhe. Iyo mureba ukuntu abanyarwanda baka amafaranga cyangwa se bagera ku mafaranga, mubona byo biri ku ruhere rugero? Ya, murakoze cyane Basile. Icyo ni ikibazo cyiza cyane nk'uko wabisobanuye. Imibare akenshi iravuga ariko biragorana kuyisobanura icyo isobanuye. Imibare irahari cyane cyane, reka yenda nse nk'usobanuraho gatoya ku kijyanye n'ibigo by'imari iciriritse cyangwa se cyane cyane gahunda y'imirenge sako. Turabizi neza gahunda y'imirenge sako itangira, iyo gahunda itangira muri 2006, utangira kubitekereza. Hari ubushakashatsi bwari bwakozwe mu cyitwa Finiscope Survey, icyo gihe byagaragazaga ko 21% by'abantu batuye igihugu cyacu bafite imyaka y'ubukuru ishobora gukorana n'ibigo by'imari, ari bonyine bashoboraga kwegera ikigo cy'imari bagakorana nacyo. Ariko ubushakashatsi buheruka, iyo Finiscope Survey ya 2016 yagaragaje, urumva ni nyuma y'imyaka 10, yagaragaje ko 98% aribo noneho bakorana n'ibigo by'imari. Ni ukuvuga ngo nibo bahabwa serivisi n'ibyo bigo by'imari biri mu Rwanda, ubwo harimo imirenge sako n'izindi twita limited companies. Icyo rero hari icyo bisobanuye ko ari abanyarwanda bagana ikigo cy'imari, ntabwo baba bakiganye ko bagiye mu butembere, ahubwo baba bagiye guhabwamo serivisi zitandukanye, baba bagiye kubitsamo amafaranga yabo cyangwa se bagiye kubikuza cyangwa se bagiye guhabwa inguzanyo.
rero nkuko wari ubivuze iyo mibare irabigaragaza noneho yenda katuvuge tuti kugeza uyu munsi abantu bagana ibigo by'imari ariko noneho bagiye gushaka inguzanyo bagize ku ruhe rwego imibare iheruka yo muri iyo raporo urumva ni imyaka ibiri igiye gushira iyo Finiscope survey kuko yagaragaza ko hafi 54% y'abanyarwanda ariko ndavuga noneho mu bigo by'imari iciriritse bari bamaze kugana ibigo by'imari kugira ngo babushobore kubona inguzanyo mu buryo butandukanye ibyo rero hari icyo bisobanuye bikajyana noneho n'indi mibare ya banki nkuru y'igihugu igenda itanga kabiri mu mwaka mwiheruka yagaragaza ko hafi 3,770,000 birengamo gatoya aribo noneho bagana ibigo by'imari iciriritse kugira ngo bakorane mu buryo butandukanye ibyo bisobanuye iki noneho bisobanuye ko abanyarwanda hirye no hino mu bweyeye ku nkombo kuko n'urugero nk'umurengesa ko dufite imirengesa ko 116 iri mu mirenge yose y'igihugu abo iyo mibare nabo ngabivuga bagenda bagana ibigo by'imari bakabona inguzanyo iki nakongeraho nuko bigenda bigaragara bitewe na n'udushya ibigo by'imari bigenda bihanga bitewe noneho n'ubu n'ibyifuzo by'abaturage batuye aho ngaho reka nguhe nk'urugero hari nk'agashya ubu ngubu isako zigenda zikoresha kugira ngo zegere abaturage kitwa tinyuka wigire munyarwandakazi aho ubu ngubu tuvugana miliyoni hafi zigera muri 600 zimaze gutangwa mu nguzanyo mu gihe kitarenga imyaka ibiri muri abo badamu bakora ubucuruzi buciriritse ibyo ni ibintu rero bikwereka uburyo bagenda ibigo by'imari bigenda bifasha urubyiruko mu mashuri abanza n'ayisumbuye hatarimo za kaminuza bamaze kugana ibyo bigo by'imari iciriritse bamaze kwizigamira ubu ngubu miliyari irenga imibare irahari kandi batarasoza amashuri bakiri mu mashuri ni hehe babikorera ni mu mirenge sako nimba muri aya mashuri bazajya mu rwego rw'inguzanyo so natinze ni uko biriya bigo by'imari bimaze gufasha abantu mu buryo bukomeye cyane gushobora gukusanya imari yabo ariko noneho bakashobora kuba bafata inguzanyo Alex uku gutinyuka k'umuturage ubwo urumva kugera naho umwana wo muri primaire uhe mu mashuri abanza avuga aterekana izigame niyo cyaba igiciri kijana ariko nkizigame uku gutinyuka bino bigo by'imari kandi biciriritse ukuntu ibyo bigera kuri bose si bose bajya gusaba inguzanyo mu mabanki akomeye mu bukungu biba bisobanuye iki ni ubumenyi abantu baba batangiye kugira ni ukumva bya bindi leta cyangwa se abayobozi mu nzego za leta bavuga mu mbwirwaruhame ariko rimwe na rimwe ukumva nyine bamwe bakabifata nka disikuru ni haba habaye iki kugira ngo abantu batinyuke bigeze kuri iyo mibare Jackson yatubwiraga urakoze cyane ikiba cyabaye nta kindi ni no gutinyuka no kumva umurongo igihugu cyafashe NST1 ijyaho imwe muri objective cyangwa se imwe mu ntego ivuga yuko tugomba kugira ubukungu bushingiye ku bumenyi knowledge based economy no kuvuga ngo ikintu cya mbere muri knowledge based economy ni kugira ngo abantu bahindure uburyo bwo gutekereza uburyo amafaranga aboneka cyangwa uburyo biteza imbere hari gukoresha ubwenge hari gukoresha ubumenyi nayo mpamvu ubu ngubu turiyo turabona amafaranga aturuka mu byiciro kera tutigeze dutekereza yuko bibyara amafaranga nicyo rero na mugenzi wanjye avuga ni ukuvuga ngo kera byari bigoye kugira ngo cyane cyane abana bato batinyuke ibigo bya banki ariko kubera gusobanukirwa kubera ubwenge abantu batangiye kubikuramo ubushobozi ni nayo mpamvu iyo bivugwa yuko umutungo wa mbere w'iki gihugu ari abanyarwanda buriya ngira ngo bitangiye kuza kuko iyo umunyarwanda yumvisemo ubushobozi yasobanukiwe ahantu hariho hose ashobora kumuviramo opportunity yose abonye ishobora kumuviramo agafaranga cyangwa se uburyo bwo kubona ubushobozi the finances rero mu by'ukuri ibi ngibi ni ya capacity building iyo mu banyarwanda ku mutungo wa mbere w'u Rwanda ari abanyarwanda ikindi kandi nuko tugomba ku diversifying ni ukuvuga ngo aho twari tuzi ko dukuraga amafaranga muri export ya coffee na tea ubu siko bikimeze muri uru Rwanda NST1 irabigaragaza yuko tugomba kugira ubwenge bwacu a innovation ibyo dukora ibyo twakoraga bitaduhaga amafaranga ibyo twakora tutakoraga neza dushobora kubikora neza
Afurika tubyanye amafaranga izi in outcome ya knowledge based economy. Wende tugaruka kuri mwebwe bwana Jackson mu myanzuro y'umushyikirano w'umwaka ushize wa 2018 mu byagarutsweho cyane cyane tuvuga ku murenge sako hari harimo kubigenaye no kuvugurura imicungire n'imitangire y'inguzanyo zihabwa abagenerwa bikorwa cyangwa se abanyamuryango nanone kandi harimo kunoza imikorere ya sako kugira ngo irusheho kugera ku ntego yihaye. Ese uyu munsi twavuga ko biri gushyirwa mu bikorwa bimeze bite kuko bivugwa ko nanone hagiye habaho igihombo cya miliyari esheshatu na magana ane gutyo z'abantu bagiye bambura sako. Uyu munsi twavuga ko harimo intambwe runaka yo kugera kuri bya bikorwa mwiyemeje. Murakoze cyane. Intambwe irahari cyane nani mugo ndi bujye kuyihimba iragaragazwa n'imibare uburyo ibigo by'imari uko twatangiye nkuko nabivugaga muri 2006 ndi mumwe batangiranye muri iyo gahunda ibigo by'imari bitangira imirenge sako. Ibibazo twagiye tuhura nabyo umwaka urangira undi ukurikira uko mwagiye mubyumva imanza hano bajyanye amafaranga nyeka ko tugiye no gukoresha uburyo bufatika ukavuga uti udushakira inkuru muri 2018 iyo umucungamutungo w'ikigo cy'imari waturiye amafaranga akayajyana nyeka ko ushobora no kutawubona kuko ugereranyije n'indi myaka yagira ishira ni ukuvuga ngo uko byagendaga bitangira kubera ko aribwo twari tuyitangira ako kazi byagendaga hazamo imbogamizi ariko ko bigenda bizamuka niko byagiye birangira birangizwa n'iki noneho birangizwa nuko ku bufatanye n'inzego zitandukanye AMIR Banki Nkuru y'Igihugu RCA Minicofin RBA bagenda batanga amakuru hirya no hino bigenda bikemuka ubwo rero icyo nagusobanurira hangaha ibyo bibazo biragenda bikemuka cyane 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 bikemurwa n'iki uburyo tugenda twongerera ubushobozi abacungamutungo dufite amahugurwa atandukanye tugenda dutanga iyo mu byiciro nka bibiri bikomeye cyane hari amahugurwa twita coaching tugera noneho tukayatangira ku kigo cy'imari tubereka neza uko akazi kagomba gukorwa hakaba n'amahugurwa dukora twabahurije hamwe dufite nk'ikigo cyitwa RISEM iwacu kwa Busunzu munyamujya mucyumva aho duhuriza abanyamuryango bacu abacungamutungo abayobozi b'ibigo by'imari tukabahugura neza uko imari igomba gucungwa dukoresha tuta best practice tukabereka durahandi uko bigenda dure uko tugomba kubyifatamo ibyo bituma service igenda neza nuko kunyereza amafaranga bigenda bigabanuka niyo mpamvu ubona ubu ngubu birasa nkaho bimeze neza kugera ku rwego noneho naguha urugero ibigo by'imari byacu cyane cyane imirenge sako bageze ku rwego noneho bashobora gutanga amafaranga umuntu yaje kuyasaba uwo munsi ibihumbi ijana ibihumbi mirongo itanu ibihumbi magana abiri umunyamuryango akayatahana impamvu bikorwa nuko system yamaze kubakwa mu kigo cy'imari igaragaza ko ari nta kibazo gishobora kujya gite gishobora kuhaba ibyo kera ntabwo byahabaga tugenda rero tubihuza ikindi dukora muzi ko umwe mu cyumweru gishize twakoze inama yo ku rwego rwa East African Community impamvu tuba twazi ko ziriya nama ni ukugira ngo noneho twereke abamanage b'imirenge sako kuko twahuye abamanage b'imirenge sako n'izindi limited companies bagera kuri 350 ahangaha ibiganiro bibe babereke ise u Rwanda ruhagaze hehe abandi bahagaze hehe kubera iki dushobora kumva ugomba kugira uruhare mu kubangamira iterambere ry'ibigo by'imari ibi byose rero tubifatanyije biragenda ikindi ni amategeko agenda ashyirwaho murumva ko hari amategeko agenda ashyiraho binyuze mu buvugizi dukora nk'itegeko yenda rijyanye n'uburyo twandikisha umutungo itegeko rijyanye n'uburyo ushobora kurega umuntu wambuye ikigo cy'imari ayo mategeko dufatanyije n'izindi nzego bigenda bifasha noneho abo bantu bakora mu bigo by'imari kwirinda kuba yatandukira akagira ikindi kintu cyakora. Alexi, hari igihe twumva ngo ubukungu bw'u Rwanda bwazamutse ho kugera kuri 11 wenda n'ibice 9 mu gihembwe gishize ubwo ni urugero ntanze ariko ugasanga nanone turavuga n'izindi nkuru zivuga ngo igiciro cy'ibirayi cyarazamutse igiciro cy'ibishyimbo cyarazamutse inyama zirahenze umuntu yabyumva se ku bukungu buzamuka bw'igihugu ibiciro nabyo bikaba ikindi kibazo aho ngaho biba byagenze bite bigenda bite ibyo bintu bihuzwa bite biroroshye kuko ntabwo bivuga ngo iyo ubukungu bw'igihugu bwazamutse ibiciro bigomba kugabanuka oya ibyo ni ibintu bibiri ahubwo bitandukanye icyo biba bivuga ni ikintu kuvuga ngo igihugu kiba gifite izo bita projections ni ukuvuga ngo aho bateganya ko ubukungu buzaba bugeze
aho buzabaza bwamutse uhereye nk'iriya mibare ya 11.9% byatanzwe na National Institute for Statistics mu by'ukuri ugiye kureba aho yifuza kugeza nyuma y'igihembwe cya kane urabizi ku mwaka w'ingengo y'imari ufite ibihembwe bine n'ukuvuga ngo ku gihembwe cya nyuma twakagombye mu by'ukuri tuba twaragejeje 12.2% kuba kugembwe cya gatatu kirangira dufite 11.9% biragaragara ko icyerekezo mu by'ukuri ari cyiza nubwo bimwe mu byatwinjiriza amafaranga byagiye bigabanukaho ariko wareba muri rusange nk'ubu ngubu gukomatanya ibituma buriya bukungu buzamuka ikintu kijyanye n'umusaruro uva ku nganda wariyongereye ariko hari nk'ibyagiye bigabanuka kwa kundi abantu bakora ubucuruzi butanga amafaranga byagiye bigabanukaho ariko nanone hakazamo izindi sekiteri nk'iy'ubuhinzi itarateganywaga kuba izazamuka ariko yagize kuzamuka hariho sekiteri nka za resitora na za serivisi mu by'ukuri umusaruro mbumbe wabyo utarateganywaga kuzazamuka ubwo ngubu ugatungurana ukazamuka ibyo ngibyo rero iyo babikomatanije bijya hamwe urugiye no kureba no kuri GDP ureye nko mu gihembwe cya gatatu cy'umwaka ushize umwaka w'ingengo w'imari 2018 2019 wabarirwa kuri 3.5% ariko muri iki gihembwe waratunguranye ugera kuri 5.6% bitewe n'ibyo bintu twateganyaga yuko bitazabyara amafaranga ariko byabyaye amafaranga ayo mafaranga rero uyakomatanije ukayabara ku muturage bigaragara ko ubushobozi bw'umuturage bwazamutse ndetse n'ubw'igihugu muri rusange rero ntaho bihuriye kuvuga ngo hanini ndetse niyo amafaranga yabonetse abantu bafite amafaranga nibwo n'ibintu babasha kubihenda Jackson hari banki yizera umuntu bakorana tuvuge urugero rwa banki kubera ko ayishyura neza mu gihe afashe inguzanyo aba baturage basaba inguzanyo mu bigo bito n'ibiciriritse bishyura neza bigatanga icyizere ko wenda aya mafaranga bayakoresha neza ikindi wenda uranatubwira ese amafaranga basaba iyo yongeye kugaruka asaba ari hejuru cyangwa asaba ari hasi kugira ngo bite byerekana ko icyo yakoresheje ayandi cyangwa byari umusaruro wakoze cyane Bazir ikibazo cyiza cyane ubajije nicyo bita NPL iyo washyize muri ziriya ndimi uburyo ubukererwe bw'inguzanyo buhagaze muri microfinance sector akaba ariho mvuga cyangwa se mu rwego rw'ibigo by'imari iciriritse icyo nakubwira ni ya mibare twavugaga ihari iba yarakozwe n'impuguke igaragara neza ubukererwe bw'inguzanyo bwagiye bugabanuka umwaka ku wundi kuva izi microfinance zatangira izi institutions zatangira imirenge sako kugeza ubu ngubu ihagaze aho merukira yari ihagaze hafi kuri 6% kuko bundi igipimo nabwo ikwiriye kubirenza byibuze ari nziza ikwiriye kuri 5 aho ngaho bikwiye kuba bimeze neza ubu kuba duhagaze kuri 6.2% nk'uko BNR yagiye ibigaragaza ni ikintu kigaragaza ko mu by'ukuri abakiriya cyangwa se abanyamuryango b'ibigo by'imari bagiye noneho bagirira nibyo yasobanura mugenzi wanjye ubundi umuntu kutishyura harimo impamvu nyinshi zitandukanye ashobora kutishyura kubera ko ibyo yakoraga bitagenze neza ashobora kutishyura kubera ko adafite ubumenyi neza bumenye ingaruka zo kutishyura aya mafaranga cyane cyane ingaruka kuba atazongera kugirirwa icyizere cyangwa se ingaruka gutuma ikigo cy'imari igihomba nukuvuga ngo rero iyo igipimo kigenda kigabanuka bigaragaza imyumvire y'abanyamuryango b'ibigo by'imari bigaragaza noneho ubukungu bugenda neza kubera ko ashobora gukora agashobora kwishyura bigaragaza noneho kumva ko cya kigo cy'imari yakigize iki cyane cyane muri bya 2016 aho bari abanyamuryango rero ibyo bisobanuye iki uravuze uti noneho iyo bishyuye ese bumva ko bagomba kugaruka bakajyana andi mafaranga ubundi ihame rihari mu bigo by'imari kandi yisumbuyeho kuri andi batse ubushize ihame rihari niba twaguhaye 50,000 ukabyishyura neza ubundi tugushishikariza kutongera gusaba 50,000 ahubwo gusaba ayisumbuyeho kubera ko watugaragarije ko ushoboye ukwiriye icyizere twakugiriye icyizere ubwacu watugaragaje kuri umukiriya mwiza ushoboye gukora ariko natwe turumva kubera ko duharanira inyungu twebwe kubera ko iyo tuyaguhaye hari inyungu yinjirira ikigo cy'imari ubwo rero niba wishyuye 50,000 bibaye byiza twaguha 100
kuko inyungu ku kigo kimari iraza kwiyongera ariko na ubucuruzi bwa bugire gute bwaguke nukuvuga ngo ihame rihari uko byakabaye bigenda neza nuko ugenda uzamura amafaranga ugenda uzamura amafaranga uzamura kuko uko ugenda uyazamura niko n'ikigo kimari kigenda kizamura ya mibare twavugaga yituruka muri bya bindi abantu bagenda basaba inguzanyo ziyongereye uziyongereye kuva ibigo by'imari byatangira muri 2026 nk'ibi ngi by'imyanya sako abari biho nibanda cyane hari abantu bungu bagize kuri miliyoni 5 mu murenge sako umunyamuryango agasaba miliyoni 5 kandi yaratangiye ku 2200 ubwo rero bagenda bazamuka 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 bitewe nuko yagiriwe ikintu hanyuma se kuri ya nyungu wenda musaba uko mbere yari 2% bitewe na VUP ariko muza gushyira kuri 11% birongera bisubira kubera imyanzuro y'umushyikirano n'umwaka ushize bisubira kuri 2 nk'umurengesago nta gihombo cyabaye kuko byavugwaga ko ngo byateraga igihombo umurengesako oya na gihombo cyaba ikintu yenda twagerageza kugusobanurira abadukurikiye nuko inyungu ikigo kimari giheraho umukiriya amafaranga biba bitandukanye bitewe na gashya cyangwa icyo twita produit haraho dushobora ikigo gishobora gutangira amafaranga kuri 2% akagiraho gitangira amafaranga kuri 2.5% hakagira naho biterwa n'iyo produit bitewe nako gashya ugiye kujyana amafaranga waruzanya ku kantu ka VUP urumva kantu ka VUP ayo mafaranga ya VUP na amafaranga ahabwa ikiciro cy'abakiriya cyangwa se cy'abanyamuryango b'ikigo kimari nago ari buri mukiriya wese ubwo bitewe n'ikiciro cy'ubudehe bitewe n'ikiciro cy'ubudehe urakoze cyane nufa ngo icyo kiciro cy'ubudehe nibo bagenewe amafaranga sibo bonyine rero bagize icyo kigo cy'imari ku buryo byatuma icyo kigo cy'imari gihomba hari abandi noneho abandi bakiriya bishoboye noneho bafatira amafaranga kuri cya gipimo nyacyo cyemewe ibyo iyo bihuje ikigo cy'imari ntabwo gihomba ntabwo gishobora guhomba n'ubu bihagaze neza ntabwo bya VUP ntabwo byatuma bahomba kubera ko hari amafaranga ikigo cy'imari kiba gifite noneho agenewe kuba yahabwa abo bantu kandi imibare baba barayikoze neza ibyo rero reka nguhe nk'urugero nk'iriya produit navugaga ya tinyuka yigira mu Rwanda kazi iriya ibigo by'imari byinshi birayitangira kuri 1.5% urumva iri hasi cyane ugereranyije n'izindi produits hari kubera iki cyakicyo cy'abadamu kihariye bashaka ko kizamuka gituye muri wa murenge muri kakagari hari nawe ushobora kuzagira yenda bakavuga ngo inguzanyo ni inguzanyo y'ingoboka turayiguhera kuri 1% umuntu uri mu kicyo iki niki yashaka gukora iki niki turayiguhereza ntabwo bashobora guhomba kuko baba bafite imibare ibigaragaza Alexi turimo turekezo wenda ku musozo iyo turimo turanasoza icyerekezo 2020 hari uko ubukungu bw'u Rwanda bwagiye buzamuka ukurikije wenda uko ubukungu buzamuka mu bihugu cyangwa se bihugu bitanga icyizere ko ubukungu bukomeza kuzamuka ukareba u Rwanda ukuntu bwagiye buzamuka ikigaragara nuko bwagiye buzamuka ndetse no ku gipimo cyiza twagiye tubona n'u Rwanda rushyirwa ku ntonde mpuzamahanga zerekana ko ari igihugu gifite ubukungu buzamuka buri mwaka ibi biratanga icyizere ki mu gihe kiri imbere ubwo mu kindi cyerekezo u Rwanda rugiye kwiha 2050 murakoze cyane icyerekezo cy'igihugu urebye muri kuva twatangira Vision 2020 kuva kuri icyo bita PRSP EDPRS tugeze muri NST1 no kuvuga ngo trend cyangwa se kuzamuka k'ubukungu bijyanye n'icyerekezo cy'u Rwanda dusa nk'aho tukigendamo neza turi kuri PRSP byari bigoye kugira ngo ikintu kinjize amafaranga mu gihugu kibe cyashoboka icyo bita public investment kuvuga ngo imishinga leta ishyira mu baturage ibyara amafaranga ikagira n'igihugu akamaro iyo mishinga ntayari ihari cyambere nuko icyo gihe twari tuvuye muri genocide igihugu cyacu ntabwo cyari kizewe ku rwego mpuzamahanga kubona ayo mafaranga twari muri struggle yo kugira ngo dukurirweho imyenda ahubwo twari dufite igihugu cyagombaga cyishura ikindi kandi nta bukungu abaturage ntibari bifite icyizere kurema ubushobozi bw'imari cyangwa se bw'amafaranga ntibyari bihari aho turahava tujya muri EDPRS muri EDPRS ahanini kwari kugira ngo twirememo icyizere cy'uko natwe dushobora gukora ubucuruzi dushobora gukora ishoramari dushobora kuzana ibikorwa by'iterambere dushobora kugira igihugu gifite izo bita basic investment cyangwa se ibyo umuntu yaheraho kugira ngo yiteze imbere icyo cyiciro kizaho ndetse tunagarura na credibility ku rwego mpuzamahanga ko dushobora gukoresha amafaranga y'inguzanyo y'imyenda tukizerwa IMF World Bank na OECD bikaduha amafaranga tukayakoresha neza muri DPRS ya 2 twagaragaje neza yuko
usibye kuba twarigiriye icyizere usibye kuba twaragiriwe icyizere dushobora kubyaza ayo mafaranga akamara noneho tukinjizamo na bya bikorwa biha umunyarwanda kubaho ndetse akanitekereza ejo hazaza he akagira uburyo bw'imari akanivuza access to health n'ibindi byose noneho tugeze kuri NST1 dufite a very icyo bita ambitious target na twarihaye muremure kuko bishoboka no kuvuga ngo ibi byiciro byose twagiye tuzamukamo byaduhaye icyizere cyo kuvuga ngo natwe turashoboye dushobora gukora ubukungu bushingiye ku banyarwanda ndetse na kinyarwanda budashingiye cyane cyane ku nkunga z'amahanga aho niho tugeze rero bijya bigora abantu benshi kuvuga ngo ese tuzabishobora ariko wareba trajectory mu byukuri ubaye utigiriye n'icyizere uri leta cyangwa umunyarwanda ahangaha sinzi ko wazanahasimbuka ariko ikima ngiye w'icyizere ni iki nizo public investment zero ziraza mu gihugu urebye imishinga minini migari y'ibikorwa remezo biha abanyarwanda akazi biha abanyarwanda kuba baheraho kugira ngo batekereze n'ibindi urebye izi nganda ziza mu gihugu urebye ibi byose biriho biraba bigenda bihinduka bikaba rimwe na rimwe ntitubashe no kubyizera ko byanabaye mu Rwanda cyane cyane niyo nasohotse ahangaha mu Rwanda abantu baravuga ati mu by'ukuri ese biriya bya marafone ni ukuri ese koko Volkswagen ziteranyirizwa mu Rwanda ese ziriya drone ese ibyo ngibyo ese ariko ibyo byose bimaze kugaragaza neza ko icyizere gihari yuko muri 2050 dushobora kuba turi mu bimwe mu bihugu bimaze kuva mu bukene Jackson dusoza umunyarwanda utarigeze wenda yumva ko ikigo cy'imari iciriritse cyabisoko y'ubukire ubu muri kino cyerekezo Rwanda rutangiye mwamuhindurira imyumvire gute ya urakoze cyane bazire ikintu nabanza kubwira abatwumva nuko kubura aho ngaho wumva ko udafite amafaranga kandi hari ahantu hari amafaranga ubwabyo ibyo bintu bikwiye guhinduka kuko dukwiye kubimenya ko mu kigo cy'imari nta kindi bacuruza amafaranga nuko ngo amafaranga bahari kujya hari ukavuga uti jyewe ntabwo mfite icyo ndi bukore kandi hariya hari amafaranga iyo myumvire ikwiye guhinduka ni ukuvuga ngo wowe icyo ukwiriye gushakisha nk'igisubizo ni ugushaka icyo wakora mu bitekerezo wamara kukibona icyo uri bukore none ukavuga uti aya mafaranga nayakura hehe ikigo cy'imari kiri hariya hafi yawe ukagenda ugakura aya mafaranga ajyanye n'icyo ushaka gukora nushaka kugira ngo uyitekereze uyishakemo bizagufata imyaka miremire kurusha uko uri buyakure hariya inama nabagira ni iyihe nuko bakumva ko cyane cyane ibigo by'imari 116 ukongeraho ibindi bigo 2022 twita nta n'umurenge sako biri muri ya mirenge dutuyemo cyaje kubera twebwe n'icyacu kubera iki ubura amafaranga kandi hariya bayafite gana icyo kigo cy'imari kiguha amafaranga bakugire n'inama uburyo ayo mafaranga wayakoresha noneho urusheho kwiteza imbere ikindi navuga nuko aho tugana nko mugenzi wacu yavugaga noneho turashaka ko ikibazo yahuraga nacyo twese uko turi ahangaha n'abandi batwumva n'abandi baba mu nzego zitandukanye niba tumaze kubibona imibare uko ibitwereka uko abanyarwanda bagiye bazamuka bagana ibigo by'imari iya mibare nagaragazaga ubu noneho niturabuka tunogeje uburyo umuntu ashobora kwegera ifaranga atabanje kuva mu rugendo aho yarari Kamembe hehe ngo ajye ku kigo cy'imari bayamuhe agashobora kuba yayabona ahantu ari nyeka ko noneho bizamworohera ibyo dusobanura agashobora kuba yayabona akiteza imbere reka dushimire cyane kwikiriza Jackson akaba ari umuyobozi ushinzwe ibikorwa mu ihuriro ry'ibigo by'imari bito n'ibiciriritse cyangwa za microfinance ni ihuriro ryitwa Amiri reka tumushimire cyane mwakoze urakoze cyane Alex Nkurunziza akaba ari umusesenguzi bijyanye n'ubukungu nawe yakoze kuba natwe urakoze mu kanya gato turazikomeza n'ikiganiro cyacu turacyaganira ku nama y'igihugu y'umushyirano tuganira n'abanyarwanda bari hirya no hino mu kanya turerekeza mu gihugu cya Finland harimo abanyarwanda banyuranye baba muri kiriya gihugu ariko turaganira n'umwe atubwira uko nabo biteguye inama y'igihugu y'umushyikirano